Uko bimeze se? Ngo nyanyanyanya na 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 nyashi. Wamuka bwo. Oh. None se uri kurya cyangwa ntabwo urya? Yego, karibu nigana we. Umva rero guys, buretse mbanze mbabwire. Murabona ibintu biri hariya? Tugiye gukora akazi sha. Ndicara he kwanza? Mwegerane. Umwe wakurira abasitura umunsi ukicara ameza. Turakorera Karimo mu se. gikoni. Ko numva ndi kumira amazi. Kabaye. Kabaye, byakomeye. Niko kabaye. Iyi sosi ni danger, iyi sosi idukwira. Danger ndagati. Wasonze ubugari. Minisiteri irengera. Wowe iyo terasi. Wasanze ubugari yakoze akazi kose. Ese ubwa mbere nasonga ubugari bungana uku? Ni ukuri. Ni ukuri. Ni wowe. Ni wowe gusa. Nawe wanagasonza neza, ni ukuri. Kanahiye ariko kanaryoshye. Ikibazo ngiye muryanye inzara. Itongi rigeze mu muhogo neza nanjye Guys, kubita guys, ubundi genge ni gutya iba imeze. Urumva? Ni mu kavuyo gusa, ni rwa sera wallahi. Nawe maze Oya, njye ntabwo muzi ibyambaye. Reka mbabwire. Kubera inzara nari mfite. Mizi ubugari, itongi riragenda rigeze mu muhogo ryanga gutambuka, nangiye kubitaho ingumi ngo ryiterere rigwe. Iyo rigwa mu isosi ry'umuntu, nibwo yari kuyirya iryoshye ndagati. Ibitoki gusa bidahoze bijyamo. Ibitoki. Komeza uvuge, uratahira. Hanze nimwe isosi sha. Yewe, uyu nkuru arya nta Turya inyoroshya amabona. Arakirira. Ese kasanga yoroshye? Njye nta nyoroshya amabuno ndya. Eha, urarya iki? Reka reka. Uramworoshya. Ararya inkomeza amaboko. Ararya inkomeza bugabo. Se buriya kata. Guys, muze Wowe ugize kubahera. ngo wadanye ufite nk'amasoni. Ariko uri bukomere kubera ko Birahugira mu kuvuga ndabicura mu byihorere. Umunwa bifite. Mundebe. Hehe. Ariko kera njye uzi ko Isosi n'ubu bugari biryoshye n'ibisigaye. Bakavuga ngo iki ni icyawe. Mwana. Nkakicara nkagikunja, urumva? Nkubita ubugari nitsa hino. Tugusigira. Ubu se niwowe mutoya hano uri kubona? Reba ukuntu ungana nawe, wirebe. Wowe umenyeye no kurya umushyushyu wowe. Reka reka. Gabanya igifuka umukoko. Ariko ubugari bugira umushyushyu. Ese baracyashonje? Oya, bugira igipore. Eh, nanjye ko mbizi ko ubugari batabushyushya. Guys, mwaje nkabaho ko bigiye gushira mutararya ko. Ah, umushyushyu nariye. Baze tubaye bigiye gushira tutara. Umushyushyu mu gitondo. Guys, muzi ikintu gitangaje? Ibi biryo tubiriye saa 8. Kandi byateswe mu gitondo. Sha, muzane igitoki, ntawe ndi Abikame akantu. Nanjye mu gifu numva nta kiraro. Ni umuyaga gusa. Ese wagatoriye kose udore kutwereka ko utari. Zana agaca kugira ngo nanjye nzabyibuhe sha. Wowe ubwo uzumva. Ubundi se wowe kumeze nka kibonke, utwo urya ntawe tugaragara. Sawa nyine. Hanyuma bamaye ibigufwa byonyine bamwe. Iwe. N'ubundi ku mubiri wawe ufiteho ibinyama byinshi cyane. Kabaye. Guys, mwaje. Uramuzi buriya ra? Wakibonye rero. Kabaye, bakita indambure sha. Wowe twakunaninde ko. Nta nawe barimo kumpamagara ubugari bwaryo. Kabaye kabaye. Kanukira Imana yo mu ijuru. Amaze nkwerekeje. We muri kubishyira he? Muri kubisha. Se mwana, wowe ubwo urarya ryari? Urakubizana bimirwa. Uko kijyanyemo Atawe komeza uzane ibiryo. Uriya niyo atari. Uzane. Reka nanjye njye Wowe ntucike intege. Kugira ngo murye mu ncuro. None Sha, iyi ni isosi mba ndonga umwami ndakica rwaje kare ariko Barahaza none. Noneho mudugudu nari muvuniye umuheto. Sha mudugu, urya ibyawe. Ariko nawe ngo yagutumye ncika ibisebe. Umva. Yewe, arya urye. Arya arya. Turacyarya. Kumbe muryaga. Ibyo ni ibyanyu gusa. Nyine y'ibinyarwanda. N'abakati. Ariko mwana, uzi ko mumeze nk'abantu ba kera? Kera warabanza ukarya ubugari, ibinyama ukabyicarira hose. Ariko iyo ukaze uba ukaze, ariko iyi groupe irakaze. Ariko njye inyama nyirya mbere. Irakaze sha. Guys, Ihaho TV, mujyeho murebe uko Arega wowe ibintu zijya mu bimeze. majigo. Mukande subscribe. Buriya ngo ntawe ujugunya inyama ihora mu mubiri, wowe zijya ku majigo. Oya, nijye mubabarira. Mwihorere. Uwo muntu ntadukure mu mwuka. Guys, bakavuna bari kudukura bari kudutesha appétit pe. Aravuga ngo umuntu yawe TV ngo mujyeho murebe, none se ubundi waba uri kumubwira atari kureba? Abareba. Mwagiye mwitona hanjye muraterema ko. Rema. Urinde. Mwagiye mwitona. Ntabwo muba muzi impamvu mba negeranye nawe. Dieudonné. Niwe mujye mutuza, hari ibanga. Ntabwo ukiyinyuza kuri kamera ubundi. Ntabwo mari ndaje. Ngaho niba witonda, ngaho itonde no Nagiye i kunda Kigali. nk'akanyama. Ubuze kwitonda kuri Kandi mwana nahita nkarya njyewe, nta bintu by'imikino ngo nashyira nk'imiyaga. Agaki. Kariya kanyama yitonze akakama. Eh. Nakwereka aho ngajugunya ni indani. We n'abatatwibukaga. Njye ntabwo nakajya ntabikora rero ko nabikora. Nyayo iki gitoki nacyo cyahiye, wagira ngo mugiye kugitekaho umunyigi. Haguruka ugende, haguruka. Ntabwo iyi nyama nayibasha. Niba uhaze, haguruka ugende. Oya, nawe ntuyirye, wahaze, wahaze, wahaze. Iratwawe. Inyama kanjye ko Basi uranshike. Ako kanyama nkajya. Ahubwo Araguca amazi. Ibona vaye. Yahu. Nanjye cyokereje. Uzi ko imbavu zibaze neza neza nk'iza. Gituza namubonye. Uyu ni umushyushyu. Ahubwo yewe. Wiwe sinzi aho bari. Mureke aranyibye ariko. Wi. Nyine komeza. Umva mbabwira akantu, iki kirananiye ibintu byo kurya. Nimukwirira ibitoki n'inyama. Noneho icyokere cyamwishe. Mwaje gukokora isafuriya. Uyu mutsima ni wo mwiza da. Afite n'isafuriya we. Shushu wanyu n'akanyama. Njyewe ibitoki birananiye, reka reka, inyoroshya amabuno wapi, ngenda nagiye. Buryoshye nk'ubusigaye kanjye se wari usanzwe uyafite yoroshye, ubu yatemye. Wowe si byo. Yewe. Yo. Mbese ngengira iki? Genda uzane impuzu. Uzarebe ikirenge, uzarebe ikirenge. Azanye ijyane mu kayigara. Mbese akagufa kakangiye. Yewe, ugira ngo ubwari busigaye sinaburiyeyo. Mumbabare, umuntu wicaranye na Clement mwambwe akavuga. Nkeneye kumva Clement. Kerema yumiye ku nyama. Shandi ikinyoma. Uwo muceri ntacyo tuzawufata ubutaha. Uzi izi movie mukina zigiye zibera mu muhanda, ariko mu muhanda hataberamo, hatarimo abantu, nibyo bintu ubundi bireba cyane. Mubonye nk'ahantu hari umuhanda ariko utajya ukunda guca mu bantu benshi, akaba ariwo muzajya muzikina. Wa kaburimbo se cyangwa ibitaro? Wa kaburimbo, bitaka se n'abandi babashaka. Ukicara hasi mukarya. Ngo iyo none ndakubwira filime zo kurya. Ariko nazo none se? Bakina na filime zo kurya ra. Ese si Filime zo kurya zibaho? Yewe, kurya byaratunaniye rega muri iyi minsi. Turagerageza. Mwana, njyewe inyama nayimaze, ninde uyifiteho? Reka nyirye hakiri kare. Dore wa mupapa yasohoraga. Ariko kera abantu benshi ntibashakaga. Wa mupapa Inzara yawe yasohoraga. ndabona yawe. Ariko se uyu mugabo ufite ikintu kingana gutya ashaka izindi nyama ze? Ariko gukura ni ukurya, urumva, gukura ni ukurya. Ako ko mu igufa ka. Ahaye. Ntacyo mpaye mwana. We, ibyo bintu nta mico mibi pe. Ntukize. Bijyanye n'ubu. Mico ye ya ya. Iminsi mu gitoki mwana. Ariko si ukumva umuti. Abaze mwe murazana imikino ku buryo idashikaho nk'iryo. Ntabwo wari kuyimara. Ko nari ntegereje, nari nyirekereje yuko Ariko agiye nuko kuba. murenda uri kuburana ibiryo koko. Mbonye kuri iyi saba nta Kandi wowe, ibyo bintu ukora nta kuntu ari byiza. Uriya mwihorera. Mwagiye mureka natwe tukajya nkuko mwazibitse. Namunzaniye. Njye hari inyama nywa. Murakoze. Isoni zirishobora kurwanya. Wisahaga aka kanya. Ubundi yari yanahaze. Wamujyaniye inyama. Njye nishakiraga inyama none nahise muyijyana. Inyama se wabona kujyanira biri hano bingana iki? Nkomeza uyigaragura. Akanyama kari kanaryoshye rero. Ariko nawe ntabwo uyiriye sha. Iki gitoki mukirye mukimara. None se nturi Bahise kubibona. bagira ngo Nyamara mureke mbabwire. Ndi kumva mba mbyimba. Ntabwo rero agatuza umaze kugera se nk'akinuma itorera kure. Itaha kure. Ako kanyama kakunaniye. Ni iki? Zana. Ni iki? Cyangwa ibi ni bya bindi batagurika. Oya, ntabwo rihekenyeka. Yarakenyeka. Zana, zana, zana numve mwana. Mpereza rumira. Dore gukora iminini. Noneho uravuga. Nimuze rero munadukarabye. Twari dushize ndagaca. Siko numvaga wenda hari ikintu kigiye muda. Aka kaboga ntikazabure muri iyi nda. Reka reka reka. Gute se? Ibi mwakoze kudutekera akantu k'ubugari. Mukarabye. No ku munwa. Basaba. Semana gukaraba nabyo biraza kuri kamera. Namukarabya no ku munwa. No ku rurimi ndawukarabya. Mwumva mbabwire rero. Ikibazo cyawe cyavutse, sibyo? Nawe turagikemura. Uwo twari turwaje arahumutse. Ahubwo mureke dusengere ibi biryo. Ugiye gusenga kuko ugiye kurya. Mana ishobora byose. Njyewe nasengeye gusogongera isosi. Bimanuka amahoro, bigende bikore mu rubavu. Ibikoremo beto. Bikore hano mu matako. Bikore mu gatuza. Bikore mu muhogo. Gutyo. Bikore mu gikanu. Maze muzamuke rwose. Bigende neza. Urakoze ubwo ubyejeje kandi bikatugirira neza, bikatwicaramo neza amahoro. Amen. Ibyo ni isengesho kabisa. Turishimiye Imana. Cya gituza cy'umunihi. Karagi. Cyane nanikoreye mujya mwumva. Ugiye. Ntabwo nta.